uyu mugoroba ngiye guhagarara hano umwanya muto ubundi mpanurira ubwoko bw'Imana uko nategetswe, kuko kandi ngiye kuvugaho uyu mugoroba ntabwo n'akantu gasanzwe. Turi mu nyigisho z'ububyutse. Ku munsi wa mbere twarebye ingaruka zo kurangara. Abatari bahari ku munsi wa mbere turi mu cyumweru cy'ububyutse twabonye ingaruka zo kurangara, kuko Imana yambwiye ngo iki cyumweru cy'ububyutse banze umbwira abantu ngo barakabije kurangara. Barakabije ariko kuko abantu barahuze cyane, kandi nta muntu urangara adafite ibyo arangariyemo. Effectivement nta muntu uhuga adafite ibyo ahugiyemo, ntabwo bishoboka. Byanze bikunze bifite ibyo uhugiyemo. Iyo muri urusengero mbuze mu Kristo amezi 6, byanze bikunze bafite ibyo ahugiyemo. Uko niko kuri. Uri mu rusengero rurimo utarurimo nawe kandi afite ibindi ari. Yosefa we nkunda kujya complete. Nkunda ko hari umuntu nabonye ukunda kwandika ari kuvuga umugabo we ngo akashyira kuri status, agashyiraho umugabo we ngo uwuzuza interuro yanjye. Agashyiraho umugabo we ngo uwuzuza interuro yanjye. Yosefa we nkunda ko wuzuza interuro yanjye iyo mpagaze hano. Amen. Tuba turi mu mwuka umwe Yosefa buri gihe. Yosefa utari mu rusengero abafite ahandi ari. Siko kuri. Nta wuhuga adafite ibyo ahugiyemo, nta urangara adafite ibyo arangariyemo. Tukambwire ngo dahari uri hese. Amezi 3 arashize utaba mu rusengero warangiza ngo ndahari. Uri he? Urahari koko? Reka da urahandi. Imana irambwira ngo icyumweru cy'ububyutse kuko abantu barakabije kurangara kandi barahuze mu buryo bukomeye. Umunsi wa mbere twabonye ingaruka zo kurangara, ariko sinzi niba hari umunyeshuri nabazuzi gufata mu mutwe. Ingaruka ya mbere yo kurangara ni iyi: iyo warangaye urayoba. Kabiri, iyo warangaye, umuntu wese warangaye ntashobora kugera ku ntego ye, ntibishoboka. Iyo warangaye utakaza iyerekwa n'ibintu bitatu. Ingaruka zo kurangara: iyo warangaye urayoba. Niko kuri. Ubundi kujya hariya Geradari nkarangara nshobora kuyoba kandi ariho naringiye. Iyo warangaye ntushobora kugera ku ntego yawe, ntibishoboka. Iyo warangaye utakaza iyerekwa, ukibagirwa icyo Imana yavuganye nawe mwitangira kubera kurangara. Musi wa kabiri w'ejo twabonye ijambo rivuga ngo ububyutse ntibushobora kugera ku muntu utaramaramaje. Bisaba kugira ngo ube waramaramaje, icyo bita kumaramaza, ariko nibwo ububyutse buzakuzaho. Umuntu wamaramaje ateye ate? Umuntu wamaramaje, ingingo ya mbere n'uyu: umuntu wamaramaje ni umuntu wamaze kwiyemeza agafata icyemezo kama mbaye. Iki cyemezo mfashe ntakigwamo ndagifashe. Amen. Akagakiza nakabonera n'ibyiza, nakabonera n'ibiruhanya, ndahagurutse ndagiye. Amen. Uwamaramaje, ingingo ya kabiri twabonye ni iyihe? Umuntu wamaramaje wese afite ibyo yahombye. Uko niko kuri. Natwe ubu mutureba aha twarahombye. Twahombye inshuti, twahombye ibintu, kuko ibiri muri za magaze byose turabyemerewe ariko ntabwo bitubereye. Pawulo yandika amagambo meza aravuga ngo byose ndabyemerewe ariko siko bimfitiye akamaro. Imana yaratubwiye ngo uburabyo bureze musorome neza. Uburabyo bureze ariko mugerageze musorome neza. Indabyo zose siko zisoromwa. Yesu nashimwe. Haleluya. Umva, Imana yigeze kutubwira ngo mbabagire bana banjye, hanze aho uburabyo bureze ariko mumenye uko musoroma. Baratanditse mu mujyi rwose, ibintu biragaragara bisukuye kandi bishashagirana, ariko byose siko ari ibyanyu. Umurokore harahagera akavuga ati hasahanje. Umurokore haraho yicara akavuga ati ntabwo ndi buhatinde. Harabagura n'abakavuga ati sintindana nabo. Muhereze Imana icyubahiro. Uwo ni umurokore. Yesu nashimwe. Uva ejo ndi gukora karezime Samari abatarahageze
ariko ninjya mvuga icyongereza maze mugenda shimbogo mujye mwihangana, ni ururimi ndimo kwiga, nindasi imbogo mujye mwiyumanganya, buriya niba ari agahinda ni ukurasa imbogo mu rurimi, mujye mugerageze mwihangane, ni ururimi ndi gupfa kwitozaho gato kugira ngo njye mbona ururimi runyuza ku mupaka, cyangwa se ururimi rutuma nsabira ibyo kurya, water milk, kuvuga gutyo gusa bakazana nta kindi, water bakamenya ko ari amazi, milk bakamenya ko ari amata, hot milk amata ashyushye. Umva twasoma by the way, petit à petit l'oiseau fait. Yesu nashimwe, ndi gukora karezime kugira ngo batari bahari ejo rero, kuko hari abandi kubona ejo batari bahari baje uyu munsi. Birashoboka ko umuntu yagira mpeshoma iminsi 5 burya iragoye, kuma nta bubyutse bwagiye ku muntu utari wamaramaza. Mbere na mbere ni ugufata icyemezo. Zakayo yafashe icyemezo umunsi umwe, one day aravuga ati ndurira igiti, byanze bikunze iri joro ndarara mbonye Yesu, byanze bikunze ninjye nawe. Ngo yari mugufi yurira igiti, ariyemeza arurira, kandi yari umunyacyubahiro, yari nka komiseri, yurira igiti aravuga ati ndacyurira. Baramuseka batari ko ni gute umuntu wiyoroshye, aravuga ati nge namaramaje ngomba kurara mbonye Yesu. Amen, haleluya. Mu gusoza kwa gatanu umuntu turazarangiza inyigisho yumva yamaramaje azakira Yesu nk'umwami. Kwa gatanu uzumva yamaramaje akabona ari byiza. Impamvu nabyihoreye no kugira ngo babanze barebe, kwa mbere babanze barebe, kwa kabiri babanze barebe, kwa gatatu babanze barebe, wenda no muri iyi minsi Imana yabagirira neza bakabona ko Imana igira neza. Kwa gatanu ubwo hari ukwatura abantu bakakira Yesu. Yesu nashi byanze bikunze umurokore nyawe hari ibyo yahombye, inshuti zitagira umumaro warahombye. Yesu nashi inshuti zitagira umumaro. Dawidi yaravuze ati ibitagira umumaro bimbe kuri, kandi uko niko kuri. Ubwira Imana uti Imana nkuraho ibitagira umumaro. None se kitagira umumaro cyakumarira iki? Nyine ntikigira umumaro, nicyo kugutesha umwanya. Niyo mpamvu njye nsengera abakobwa hano n'abasore barambagiza, kababwira ngo uko yemeze kose Imana ibakoreho itesha mutwe, abo kubatesha umwanya batagira icyo bamaze, batagira ijambo rizima bigireyo. Utagira ijambo wese nagenda. Amen. Gatatu kumaramaza niki? Ugomba kuba waravuye mu bisekuruza by'iwanyu. Nibwo imbaraga zizakuzaho, kuko nibimanera nk'ubu nibimanera mpaye impano n'urugero irantije ku mpano zayo, ikambwira ngo zikoreshe mu gihe runaka, ubuse nzajonjora yaba ari uwahariko. Mwambwira uriya ari uwaheye, nzabanza gusengera umuntu banje kubaza ngo nuwahe. Ubwo sizo ni impano ziva ku Mana cyangwa nibiva kuri Satani. Iyo ni imyuka, ntabwo ari umwuka, ni imyuka. Ni ukuvuga ngo ugomba kuba waravuye mu bisekuruza by'iwanyu, hasigaye gukorera Imana, kandi abaje bose ukabakira mu ishusho y'Uwiteka. Ako gusa. Data yaremye umuntu mu ishusho yande, Imana yaremye umuntu mu ishusho yande. Imana yaremye umuntu mu ishusho yande. Munsubiza ariko ibindi ndabyihoreye, hatagira uvuga ngo mvuze ibye akaremererwa. Tout simplement Imana yaremye umuntu mu ishusho yayo, ibindi biri hirya aho ngaho ni amateshwa. Ugomba kuba waravuye mu bisekuruza by'iwanyu. Uwo muntu yaramaramaje. Nubona umuntu umeze gutyo utanga atagize ikindi arebaho, yaramaramaje. Utanga atazize ikindi nta kujonjora, uwo yaramaramaje. Gatatu umuntu wamaramaje ni umuntu umeze gute? Kane ni umuntu udahindurwa n'ibihe ngo abantu bose bamukwege uko bishakiye. Ubundi umurokore nyamurokore afite icyo bita personality.
wavuye mu bisekuruza by'iwabo nyine. hari undi ibyo numva ako kantu aracyakafite mu buryo bukomeye. waravuye mu bisekuruza by'iwanyu. Imana yaremye umuntu mu ishusho yande. Ese iyo ubonye mugenzi wawe umubona mu yihe shusho? uyu nguyu uramurebera mu yihe shusho? wowe uramurebera mu yihe shusho? niko Imana ibishaka. ikitari ibyo ngibyo waravangiwe. ikitari icyo waravangiwe. waravangiwe bivuze mu nyuguti nkuru. umuntu umwe muri korari nzi, reba nawe umuntu w'umukorari yavuze ko iyo ahagararanye na kana kadafashwa, kandi ngo bitewe n'ubwoko bwe. korari nzi yewe ndayizi, yaravuze ati iyo mpagararanye nawe ntabwo mfashwa, kandi ngo kubera ubwoko. ndavuga nti ariko ibi bintu nzabijera gute? ubu se nzabigenzane? undi nawe ubwo nabarokore aravuga ati ndashaka abasore bazanyambarira. arabatoranya bashyiramo n'akanaka. umwe aravuga ati ngewe singiye kuvuga icyo yavuze, ndabivuga muri bubyumve. sinshobora guhagarara inyuma y'iriya mbwa, yongeraho ubwoko. sinshobora guhagarara inyuma y'iriya mbwa y'umuki. ni abarokore ndabazi. utagira ngo ndi gufitira cyangwa ndi kubishakisha. jewe mpagarara inyuma y'iriya mbwa y'umuki? umurokore ubwo ngo arajya mu ijuru. niba ari irya nyina wabo, ariko abantu ijuru bararyibeshya koko. niba ari irya nyina wabo, niba ari irya nyirasenge, azanyerera akagwa kwa nyirasenge. umva mbabwire, umuntu ugitekereza gutyo, ushatse wasubira hanze ukenjoyinga ukaba umupagani nk'abandi bapagani. kandi uko niko kuri, ukagenda ukaba umupagani, kuko n'ubundi uri umupagani. noneho za mvugo zo mu isi rekame n'umuceri, kuko n'ubundi uri umupagani. niba mwene se umurebera mu ndorerwamo y'ibyo ntazi, mwene se ukamurobera mu ndorerwamo, oya mumbaba nimushaka mu nyange jo mamfu, muranyange Imana izankunda. nimushaka mu nyange, nimushaka mugire gute, mufotore, mukamere, mufate za audio, nzabisobanura. mfite aho nzabisobanurira, mugende mu ndege. niba ureba mwene se ukamubonamo ibindi bintu, uri umupagani. oya reka mbisubiremo, ariko uri umupagani. utahe uzi neza ko uri umupagani. utahe uzi neza ko uri umupagani. maze murakari, mushaka mwese mufata amashakoshi mutahe. ndasigara, nubwo hasigara batatu, ndasigarana nabo ngabo. ntabwo Imana yantumye ikivunge cy'abantu, yantumye abantu bakijijwe. hari undi buryiwe akawunga kangensizi bari kugakaranga. hari undi buryiwe iwanjye nejeje dodo, ndarya izo ngizo. inyama zawe zireke n'ibindi bigendanye nazo, ndarya dodo ariko mvugisha ukuri. hari undi butahiwe. none se ni gute nta, niba Imana yarampaye ijambo ngomba kuvuga, wandeba igitsure, ibyo birakureba. mujye mureka kujijishira muzima, mujye hanze mukore ibyemewe n'abapagani, mureke kujijishira mu rusengero, mukore ibyemewe n'abapagani.
ijambo ry'Imana yavuga ngo numenye ukuri niko kuzakubatura. Muve mu tuntu n'utundi, ariko muve muri ayo manjwe atazabahisha ijuru. Niba ukirebera mwene so mu ndorerwamo aho navuga bahagararanye muri korari baririmbana, yo hagararanye nawe ntafashwa kubera ubwoko muri korari, undi nawe ati sinshobora guhagarara inyuma y'iriya mbwa y'umuki. Umukristo wabatijwe amazi menshi ari umupagani nabyumva, kuko abapagani byose barabyemerewe. Ariko hari igihe mugiye kubaza, ninde muntu wisasira ubwoko akabwiyorosa? Mwambwiye ariko wisasira ubwoko akabwiyorosa ninde? None se umuntu ubwoko bwagaburiye ninde? Ubwoko bwagaburiye ubwoko ngo tuvuye ngo uyu mugoroba ubwoko buraguha ibirayi, nsubiza ariko oya nsubiza. Uyu muntu ubwoko bugaburira bukamugura amashuka akayorosa ninde? Mujye mureka kuba navuze ngo nuba ikibona mugenzi wawe ukamubonamo indorerwamo runaka, ndabisubiramo muri kamera, uri umupagani. Uriresha ijuru kandi ijuru ntaryo uzabona, uri umupagani. Entre parenthèses. Bakarabira imbere bararakaye. Ntuzagaruke yewe, uzareke kugaruka. Mujye muvana ibyo ngibyo aho ngaho, uzareke kugaruka hano, uzajya ahandi. Nababwiye ko Imana yantumye ikivunge cy'abantu. Ntawe ndeba uzaze cyangwa urorere. Navuze ngo uri umupagani, maze ndebe icyo ntwara. Ukirebera mwene so mu ndorerwamo y'ibyo ntazi, yavuye aha, twavuye he, yavuye he se? Ibyo se nibyo Imana yagutumye kwiri gushanje? Yavuye he? Yavuye ku isi, ari ku isi. Umunyamerika ari mu ishusho y'Imana, uri muri Australia ari mu ishusho y'Imana. Ibindi se nibiki ngo yavuye he? Mfitanye kontara n'Imana kuyivugira mu kuri no mu mwuka. Niyo kontara mfitanye n'Imana. Iyo niyo kontara niko nasinyanye nayo. Nzayikorera nyivugire mu kuri no mu mwuka. Iri torero bazaryiceremo cyangwa bazarivemo, ariko ntabwo nzagore ku rurimi kugira ngo abantu bakunde bicare hano. Ntibishoboka. Ngo nugufata mama ngo kugira ngo nugufata mama ngo badasohoka. Nibasohoke, harasohoka 8 hinjire 20. Gusohoka se ni inzira inyirayo. Ubundi waje nkuzanye se? Nge nigeze njya gusansibiriza mu ngo zanyu? Uko waje ni nako wanagenda. Tujye tuvugisha ukora ariko. Atinyuka avuga ngo ntabwo nahagarara inyuma y'iriya mbwa. Umuntu wakijijwe, wabatijwe amazi menshi, tuvuga ngo turi amaraso amwe, twahujwe na Kristo. Umuntu atinyuka avuga iryo jambo ari umurokore. Ndi navuge ngo yahagararanye na kanaka muri korari, ntabwo afashwa ngo kubera ubwoko bwe. Ariko ibyo ni iki koko? Beneda mwaretse tugakizwa tukajya mu ijuru. Tewe uyu munsi ntibiri wamushyingura, wowe uzagenda ryari? Nugenda nibyo bintu, urabona uzarenga ku rembo Siyoni, urabona uzambuka, nugenda nibyo ngibyo, urabona izabigerana. Entre parenthèses,
ngo Imana ibibona ko ako kantu oya reka twere kujya tworosa ibisebe bininda amashyira. Ijambo ry'Imana rivuga ngo uruguma rw'abantu banjye barwomeye baruca hejuru. Uruguma rw'abantu banjye barwomeye baruca he? Ni ku ijambo ry'Imana rivuga ngo uruguma inyigisho zikijye mu nsengero z'imigisha gusa zitagira agakiza zimaze kungera ahantu. Iyo bari umuntu amara umwaka kuri YouTube ajya ashaka kuva ku cyaha no kwihana birababaza. Bibiliya irimo ibice bitatu. 1, inyigisho z'imirimo n'ibitangaza Imana ikora. 2, inyigisho z'agakiza, ubutumwa bwiza bwa Yesu n'agakiza no guhinduka. 3, kugaruka kwa Yesu. Ni ibice bitatu. Iyo bana umuntu arangiza umwaka kuri YouTube imigisha gusa adashaka gukebura abantu, adashaka guhugura abantu, adashaka, nta nyigisho zihugura, nta nyigisho ziki koko bibaho se? Oya umva mbabwire, nzababwiza ukuri imbere y'intebe y'urubanza. Uzagira icyo nshinja azaba ndenganyije, uretse umuntu uzinanirwa wo kurimbuka. Yesu yagendanye n'abigishwa, Yuda aramunanira. Yuda aramunanira. Abwira Imana tumva nkubwire wa Mana we, ngibye ibyawe ngabo wampaye uretse wo kurimbuka. Ubundi abo wampaye ngaba Yuda ntako ntagize. Uri umupagani, niba ukirebera umuntu mu ndorerwamo y'ibintu ntazi ngo iyo yaturutse ibiki byose bene utwo ngutwo tutagira icyo tumaze. Ndasubiramo imbere ya kamera mpagaze mu butwari Imana yampaye inkoresha. Uri umupagani, waba uri umushumba uri umupagani, waba usenga iminsi 40 mu butayu uri umupagani, waba utanga icya 10 regiriye Roma uri umupagani, waba witanga mu rusengero kurusha abandi uri umupagani. Umuntu ukirebera mu ndorerwamo mugenzi wawe kumurembera mu ndorerwamo y'ibyo ntazi, turakizwa uri umupagani. Kamvuge icyo uyu munsi ntabwo bazagaruka. Ari kubwira uwamuraretse ati wampemukiye. Arimo kubwira uwamuraretse ati wampemukiye. Ibi nibyo wambwiye ngo barahanura. Ego Kristo umwami naha Yesu na nyina da. Kuvuga ati ibi nibyo wandariki ukaba warambwiye ngo barahanura koko. None mama tumukunda ari kuduharamba mukanya ndahanura. Kubwira uwamuraritse ati ariko ma ntiwambwiye ko bahanura, ukambwira ko ari ukwakira ibitangaza. Ubu si ibi nibyo wandarakiye, ibi nibyo wampamagariye koko. Ihangane mukanya imigati iri mu nzira igeze kuri segiteri. Ikamyo yuzuye imigati iri mu nzira igeze hirya hara kuri segiteri. Imigati kontineri n'amakontineri, imigati iraje. Mubanze muhekenye izi mvungure. Mukanya kontineri z'imigati ziraje. Mubanze uyu muti ushaririye gato. Ariko bene data mumve mu manjwe dukizwe. Bene data mwambabariye tugakizwa. Mwambabariye tugakizwa bene data. Mwambabariye. Muntu wamara amaji. Impano z'umwuka iziguhese ngo uzikoreshe iki? Impano z'umwuka uhanurire bande na bande se. Uhanurire Ndera Kagitumba, umuhanurire nugera kuri Dino Mutaruke, uhanurire Yosefa nugera kuri Yungu yasigariwe ndi nawe gose yaziguha. Ugira ngo izo mpano Imana yaziguha se? Imana itarabanura ku butoni yo kabyari gaheka. Ubwo se wagize ngo yabiguha? Amava azakoboka banza umaramaze uve muri gakondo ziwanyu. Amen. Kumaramaza akandi nakaye twabonye jora. Nukuvuga ngo umuntu wamaramaje ubundi agakiza ni personnel, ni ku giti cyawe agakiza ni
umuntu wamaramaje ntabwo arebera ku bandi agakiza n'akawe. Basenge cyangwa barorere, wowe urasenga. Ikindi, umuntu wamaze kumaramaza ni umuntu wemeye ubushake bw'Imana. Mu yandi magambo, kugenda uko Imana ishaka bitandukanye n'ibyo abantu bashaka. Kugenda uko Imana ishaka bitandukanye n'uko abantu babishaka. Malgré abantu bari kuguhahana niko Imana ishaka. Amina. Kritike z'abantu bakritika uko bashatse niko Imana ishaka. Uwo muntu yaramaramaje. Uyu munsi rero tugiye kureba ijambo rivuga ngo ubushake bw'Imana. Imana irambwira ngo bambwirire ngo nta bushake bw'Imana bushobora kugera ku muntu utagira ibihe byo gusenga. Nta plutôt ububyutse bwose bugera ku muntu ufite ibihe byo gusenga. Ntabwo ububyutse buzagusanga mu buriri wiyoroshye kuvurori n'amashuka iminsi 3, ariko wenda hari niho usengera wenda muri ayo mashuka. Wenda nta wamenya hari wenda usengera muri ayo mashuka hari. Ububyutse byose bugera ku muntu wemeye gufata ibihe byo gusenga. Ariko Imana yambwiye ngo ubambarize ngo kuri iki ngiki ko babona umwanya w'ibyisi bakamburira igihe no kubera iki. None se kumera umwanya wo kujya muri anniversaire, kubona umwanya se wa bridal shower, ukabona umwanya wa baby shower, ko abantu birirwa biruka nka mu gacyata Kibagabaga Nyabugogo, ni gute wambwira ngo umwanya wo gusenga? Ubambarize iryo jambo. Ko babonye umwanya wo kwirirwa mu byisi, kuki bashobora kumburira umwanya? Ninde muntu batumira muri anniversaire ngo asibe? Ninde muntu batumira muri anniversaire agasiba? Ariko kuwa mbere arasiba mu materaniro, kuwa kane mu materaniro ntacyo bimubwiye, gusa iyo afite agasonga nibwa nyaruka kavuga ati reka ngende nikire ku ntebe y'imbere, ahari birashoboka ko mama tumukunde yagira ijambo avuga, ako gasonga nkoroherwa. Ariko ntashobora umuntu ushobora gupfa gusenga, umuntu ushobora kujya mu nzu y'Imana atagize adafite agiye gushima gusa ni bakeya. Ngaho se nibahamagare ku rubuga bavuge bati ko imeze kose ku rubuga, bene data mfite anniversaire, urebe uzasiba. Ngaho se nibandike ku rubuga bati ko imeze kose ejo na materaniro, hazaza abandi. Kuki oya nibandike ku rubuga ngo kanaka afite anniversaire, tureba ko bazasiba. Kwirirwa mu mujyi bari gufungisha za kado, kwirirwa mu mujyi bari mu makeke, ariko inzu y'Imana bayitiye umugongo. Nta bubyutse bwagiye ku muntu udasenga. Ngiye kwihuta gato. Umva, hari amasengesho mu buryo butatu. Ubundi hari amasengesho mu matsinda, mu magrupe, hari amasengesho mu materaniro nkaya, hari inama sengesho ku giti cyawe. Ubwo nubwo bwo butatu bw'amasengesho. Ububyutse ntabubyutse bwagira ku muntu udafata ibihe byo gusenga Imana, ntabwo bishoboka. Ijambo ry'Imana avuga ngo abatarateranye bagize gute? Pararimbutse. Uzamera amezi 2 udasenga, urebe ko utazagwa. Amezi 2 utagira mu rusengero, uzamera nk'abandi bose. Ndabeshya se cyangwa? Uzamara amezi 2 utagira mu rusengero, mbarahije ukuri ko Imana nsenga, uzamera nk'abandi bose. Reka mbabwire, muri corona nari ngiye kurwara trauma kubera kutaba mu rusengero. Mbabwije ukuri ko muri corona nari ngiye kurwara, kandi nari ngiye kurwazwa no kutaba mu rusengero. Uzamera amezi 2 udaterana, uzamera nk'abandi bapagani bo hanze. Yesu nashimwe. Ntabwo byose bugera ku muntu udasenga. Ntabwo. Mbere na mbere hari amasengesho mu matsinda. Muri Gatolika ni bya bindi bita imiryango remezo. Muri Gatolika babyita ngo imiryango remezo. Ntabwo ntinda aho hantu. Amatsinda niho abantu bakurira, utangira ubwiriza abantu 8, ukazagira ukabwiriza n'100, ukazagira ukazabwiriza n'abantu 300. Mu matsinda abantu barahakurira. Yandi magambo, mu matsinda abantu baratinyuka. Utangira ubwiriza abantu 5, ukamenyera kubwiriza 15,
ukamenyera kubwiza 50 finalo mukazahagara imbere y'abantu 300 ntabwo mpatinda. Yesu nashimwe, Yesu nashimwe. Ubyutse bwagera ku muntu udasenga ntabwo nabwiye ko ubyutse ari presence y'Imana ku buzima bwawe. Muyandi magambo kumva Imana ku manywa, muyandi magambo kumva Imana saa 8, muyandi magambo kumva Imana saa 9. Presence wowe utetse ukumva Imana. Rick Warren yaravuze ngo kuramya neza no kuramya Imana ahantu uri hose. Waba woga uri kuramya Imana, waba uri koza ibyombo uri kuramya Imana. Amen. Teoriya witahiye niwe wavuze ngo niru gusonga ubugari uri kuramya Imana. Mwarabibonye Theo abyigana uri gusonga, uri kurimba chorus. Theo we aheza mu ijuru, wahaye morara abantu benshi, wagaruye imitima yahabye. Burya buri wese no muhamagaro we yarafite umuhamagaro wo gusubizamo abantu ibyiringiro. Theo pereka buriya turahamagarwa, ariko hari igihe bamwe bahamagarwa nabi. Guhamagarwa abantu buriya iyo uguhaye amagambo iyo aryoshye gusa nta muntu wakwanga, ariko iyo uvuze amagambo ashaririye Mana nyiribihiwe, ariko biterwa nuko hamagawe nyine. Kuramya Imana muyandi magambo b'ubuzima bwawe bwose. Ububyutse rero, umuntu uri mu bubyutse yari koza ibyombo bari kurimba chorus. Umuntu uri mu bubyutse muri korari ntabwo bakurura. Korari mutangira sanga bikure kipetara, none se nta nubwo muzige muri petera. Ubwo wabatayibamo nyine ntibazigiye. Saa 10 nibwo iyo umuntu ari mu bubyutse ahagera saa 9. Ubundi niko ububyutse bumera. Nta muntu uri mu bubyutse ugorana, ntawe nta muntu uri mu bubyutse ugorana. Ngo ndahamagara ngo kudaheruka kuza guterana, uri mu bubyutse se wamuhamagara? Abana b'abakobwa nibo bajya bagera aho iyo dufite ibiterane ngo saa 11 ngo saa 9 bakaba bageze mu rusengero saa 9. Rero umuntu ujya mu rusengero saa 9 igiterane saa 11, none hakicara akageza na saa 3 z'ijoro yicayemo. Ubwo no bubyutse nyine. Ngaho se kura ku muntu utari mu bubyutse maze agukubita ijambo rikomeye n'umutima kubwira ati Kigali we uranshinzwe se. Muhamagara umubaze uti kudaheruka kugaragara mu rusengero maze akwereke. Muhamagare umubwire uti ko yaruka kukubona mu rusengero kandi ubwo n'umushumba umushumbye maze akugaragure se akwereke. Kubwira ati njyewe umukobwa w'abasindi suko nkora, kandi n'ikindi gihe ntuzongere ku n'ikindi gihe ntuzongere kumenyera. Muhamagara umubwire uti ko ndaruka kukubona mu materaniro. Ariko iki kinyejana dushumbyemo murakizi cyangwa ntabwo mukizi? Iki kinyejana dushumbyemo murakizi cyangwa ntabwo mukizi? Uri mu bubyutse uhangana n'undi. Iyo uri mu bubyutse ntimusha guhangana, hahangana abanyamubiri. Yesu nashimwe, hahangana abanyamubiri. Nimuhangana muri babiri muri abarokore muzasenge mubwire Imana ngo turakwinginze Mana dusubize mu biyengi bya mbere. Amasengesho ubundi ni uburyo butatu. Swat amasengesho yo mu magrupe, natwe twari tuyafite mbere ya corona, dufite amatsinda hirya no hino za Kicukiro zaye, bagahurira hamwe mu gihe runaka bakiga bagakura. Turaje tubisubizeho muri iyi minsi. Turaje dusubizeho amagrupe
abari na mu gashyushye kwabo, ubundi bajye basenga mu mibyizi, ubundi ku cyumweru duhurire hano, amaserire tujye kuza kuyasubizaho. Ndi kuyatekerezaho cyane cyane. Serire ndayibuka, serire yo ku kibuga yari imaze guhitinga, serire yo ku kibuga pe. Ayo ni amatsinda. Reka ngere rero mu materaniro nk'aya ngaya. Amateraniro nk'aya ngaya amaziki, amateraniro nk'aya amaziki, ngiye kuvuga utuntu tungahenikere. Ubundi nta muntu utagira ibihe byo gusenga ububyutse bwazaho. Ntibishoboka kwirirwa gusa ngo uririrwa wirukanka urahamagara abahanuzi. Yesu nashimwe, amen. Amateraniro, icyambere dukura mu materaniro nk'aya, amateraniro nk'aya ngaya tuyigiramo. Ubu twaje kwiga, turabigishwa. Nsomera gato muri Matayo, nta magambo avuga ngo munyigireho. Matayo 11:29 gusa. Matayo chapitre 10 gitaka 10:29, na magambo avuga ngo munyigireho kuko nduwe kwigirwaho. Eka dusome Matayo 11:29. Mwemere kuba abagaragu banjye, munyigireho, hanyuma munyigireho kuko yego, kuko naraheje mu mutima, ariko nushaka wicare. Ako kantu ko kwigirwaho niko nashakaga cyane. Ubundi bene ya materaniro ni umurariko w'Imana. Mu yandi magambo iba yaturaritse ikatubwira ngo duhurire aha ngaha. Niyo mpamvu hirya no hino hari amasinagoge. Mu yandi magambo insengero zitandukanye hari Imana yashyiriyeho. Hari abari kwigira kwa Minyone, hari abari kwigira kwa Gitwaza, hari abigira muri restoration, hari mu zindi nsengero zitandukanye. Mu yandi magambo amateraniro nk'aya ni amasomo. Ako na kambere. Kabiri, amateraniro nk'aya ngaya. Kabiri, amateraniro nk'aya, amen, haleluya, ni amateraniro bene aha niho tubonera ihumure, bene aha niho tubonera ubutabazi. Nsomera Matayo 11:28, yemwe abarushye n'abaremerewe muze munsange ndabaruhura. Ngaha Matayo 11:28, yemwe abarushye n'abaremerewe. Dusome mu izina rya Yesu. Mwese abarushye n'abaremerewe, mwese abarushye n'abaremerewe muze munsange ndabahamagaye, nimuze. Hari swat abarushijwe n'ibyaha, hari abarushijwe n'ibibazo, icara. Yemwe abarushye n'abaremerewe muze munsange ndabaruhura. Arahamagara abarushye mu mihanda yose, arahamagara. Yesu nashi, Yesu nashi. Aya tuyavana n'ihumure, ubutabazi. Reka mbabazi, Elizabeth na Zakariya batabariwe he? Elizabeth na Zakariya batabariwe he? Hana yatabariwe he? None se wenda nawe watabariwe mu rusengero, umaze kugera hano cyangwa umaze kugera muri Zayoni. Hano dufite abantu baje badaseka, ariko ubu baraseka. Erega mu kanya muraza kunkunda. Kankomeze mbigorore neza, mbigorore, ngorore kugira ngo abantu bankunde. Ndabigorora, ndabisigiriza mu kanya murankunda. Yesu nashi, Yesu amateraniro nk'aya. Umva, nta handi wakura ihumure. Warira warashatse ukajya kwa nyoko, ukangureka njya kwirwana na mama, cyangwa se njye gushakisha inshuti yanjye mu gasyata, mukaganira mu gaseka, watandukana nawe ukagenda ukurira.
ushobora kuva hano ukajya ku kirwa cya Zanzibar ku mucanga, Zanzibar, ukicara ku mucanga, itike ni yawe, ku mucanga na yawe, hoteli na yawe, ukirirwa urukurira ku mucanga. Ikigeragezo kikakubwira ngo nubwo wicaye ku mucanga ni hahandi hawe, urakizana, uracyurirana indege, urakicarana muri VIP, mugendane mwicarane muri VIP, gifate n'intebe ku ruhande, uragura itike, kandi ikigeragezo ntikigura itike, urayingurira. Niko ikigeragezo kikubwira, kirakubwira ati uragura itike, ninjye uraba uyiguriye, ndajyana nawe, reka ntusiga mu kajagari. Uragira ngo uransiga muri VIP, ndicarana nawe, urakipura y'ibiryo, urakozamo ikanya ndi kumwe nawe, umva yewe turasangira, igitanda uri burareho kiraba gifite n'igishaka cyo gifite amapine, turakiraranaho. Umva yewe ku mucanga, ku mazi urayareba, nanjye uri kundeba, kandi tuzanasubiranayo. Ariko agahinda murakazi cyangwa ntabwo mukazi? Agahinda murakazi? Gashira kandi ari bagara. Agahinda ni kabi, agahinda ni kabi, agahinda ni kabi. Amahoro arambye, mbasigiye amahoro, ariko si nko kwisi tanga. Aha mu nzu y'Imana tuhavana ihumure, utavana mu gasyata. Kuko Imana igusezeranyije ubuzi neza kwizabikora, ariko umuntu aragusezeranya ukagira duti, ukavuga birashoboka nuko ati nzariha minerivare, itangira ryagira agakuraho telefone. Ariko umuntu muramuzi cyangwa ntabwo mumuzi? Uza abantu benshi barwaye za pressure n'imitima n'ibindi, amadeception bagiye bavana mu bantu, deception bagiye, mu yandi magambo guhemukirwa. Ariko Imana ntiyaguhemukira. Imana ntiyagira gute? Kuva aho nayisengeye sindabona ihemuka. Muri mbye yarembye ngo Yesu we, aho twagendaniye ntiwigeze untererana. Navuze ngo mu nzu y'Imana we ikumure, utasanga hano base bagutereranye, Yesu arahari. Base bakwanze, Yesu arahari. Base baguteye umugongo, Imana irahari. Baguciye iteka, Data arahari. Hereza Imana icyubahiro. Bazi ko bitazashoboka, Yesu ati bizashoboka. Bazi ko byarangiye, Imana iti biracyariho. Yesu nashimwe, Yesu nashimwe. Cyo ni ikintu tuvana mu rusengero mu materaniro nk'aya. Icya mbere mu rusengero turiga tukakura ubumenyi. Kabiri, aho umuntu utasanga ahandi. Ariko Mana nyiribihe, iyo tutagira Imana nk'ubu tuba tumeze gute? Iyo tutagira Imana tuba twarirutse ku gasozi. Siko bamwe baba barabaye basaza ariko. Amen. Ijambo rya gatatu, mu nzu y'Imana tuhakura. Mu nzu y'Imana amateraniro nk'aya y'ingirakamaro, tuhakura uburere, tuhavana inyifatire, tuhavana discipline, tuhavana ikinyabupfura. Ngiye kuvuga ijambo rikomeye. Umuntu wese ushobora kuzananirana mu rusengero hanze ntazashoboka. Reka nsubiremo. Umuntu wese uzananirana ari mu rusengero hanze si hazashobokera. Mu nzu y'Imana tuhakura uburere, mu nzu y'Imana tuhakura discipline, mu nzu y'Imana tuhakura umuco, mu nzu y'Imana tuhakura ikinyabupfura. Umuntu wese uzananirana mu rusengero hanze ntazashoboka. Reka kungasimbuke nkomeze. Amen. Hari ikintu bita discipline. Mu yandi magambo bakubona muri kwasteri, bakabona uko bimeze kose uri umurokore. Hari umuntu yigeze kuntokera mu kajagari ngitwiriya ku gasozi. Abantu banyuze mu muhanda numva baramajije ngo ariko mama tumukundi igihe wamutukiye yakwihoreye umushaka hi. Nari umushumba nyine, ariko nge sinahagara mu muhanda ngo njye gutukana n'umuntu. Umushumba
niba satani yamuhagazemo se kugira ngo ari hantegera njye guhagarara mu muhanda njye nawe n'abakristo nshumbye babibone, ngomba kumwihorera kubwo satani yamuhagazemo. Mu yandi magambo, satani yamugize igikoresho saa yine z'amanywa. Imana yavuga iti mu mati mukundi urasohoka gasopo gusohoka aho ngaho, kuko niwe satani yanyuzemo. Kandi burya satani yanyura mu muntu uwo ari we wese. Ziko satani yanyura mu mwana, satani akanyura mu mugabo, satani akanyura mu mugore, satani akanyura mu musengana. Ariko numenya ko satani yahagaze mu muntu, urituriza kuko nyine satani yamuhagazemo. None se bigenze gute niba satani yamuhagazemo kugira ngo akugerageze mu gihe runaka? Ituza, kandi uko yemeze kose bizarangira. Yesu nashimwe. Amen. Mu nzu y'Imana we, akanyuma tuvana mu materaniro nk'aya ngaya, amateraniro nk'aya ngaya tuyakuramo amasezerano. Nza reka nze mbabaze, ni bande babitse nza y'Imana? Ababitse nza, icyo bita kubika nza. Mugore wa Theo ari gutanga ubuhamya yarabajije mu bantu barateraniye hataba afite nza y'Imana nimugire gutya. Aravuga ati Imana yajya gitubira ngo izadutabara. Bari busa barabwiyongeza, barongera barya ubusa, bagiye kubona nko guhumya. Ati ubu twikiye mu modoka twikiye mu nzu ya miliyoni 100, igihe cyarageze dutunga imodoka ebyiri mu nzu. Aravuga ati yemwe bantu babitse nza y'Imana mugire gutya. Aravuga ati Imana izabagirira neza. Mu nzu y'Imana tubitse amasezerano, kandi nibi bizo yambwiye byarasohoye n'ibindi bizasohora. Nongere volume, nibi by'Imana yambwiye byarasohoye, byanze bikunze n'ibindi bizasohora, kuko yasohoje bya bindi na n'ubu ntirahinduka. Amen. Tubitse nza Yesaya 50:7, kuko umwami Imana azantabara. Nicyo gituma ntamwara mu ruhange ngarwange hagakomera, kuko data azantabara. Amen. Abantu babitse nza y'Imana mugire gutya. Biragaragara cyane, birakanganye n'ibyo, kandi biraboneka cyane, biteye ubwoba n'ukuri. Ariko se wigira kuri nde nza y'Imana? Ariko se wiyititse imbere y'umugaragu Zerubabeli? Biragaragara cyane, birakanganye n'ibyo, kandi biraboneka cyane, biteye ubwoba. Yesu yashimwe. Mu yandi magambo, naje kukubwira ijambo ryitwa gusenga. Nta bubyutse bugera ku muntu utagira ibihe by'amasengesho. Ntabyo. Shishikara. Hano mu matsinda abo muri icyaki tujya gusubizaho amasarire. Shishikara. Hari ibihe by'amateraniro Imana yapanze muri cyaki. Terana, kuko ntabwo uzi ikiri buberemo. Amen. Mu nzu y'Imana tuhavana ibintu ngirira biranditse. Mbere na mbere turigana amasomo. Kabiri, ihumure utavana handi. Gatatu, twakura uburere n'umuco n'imyifatire. Mu yandi magambo icyo bita indangagaciro z'abana b'Imana. Kane, tubitse amasezerano, kuko umwami Imana azantabara. Nicyo gituma ntamwara. Iyo tutagira ijwi ry'Imana twumvise, uyu murimo ntubugeza, tuba twaracogoye. Ariko Imana ikatubwira ngo nzabagirira neza. Imana ikatubwira ngo ndi kumwe namwe. Imana ikatubwira ngo mpagararanye namwe. Imana ikatubwira ngo umurimo ni uwanjye. Imana ikatubwira ngo mwihagararire gusa murebe icyo. Ngeze ku ijambo rya nyuma rivuga ngo isengesho ryo mu mwiherero ku giti cyawe iwawe, aho ruzingiye naho ngaho. Iryo sengesho ni umwihariko. Mu yandi magambo, icyo bita ibanga. Reka nze mbabwire ijambo rikomeye.
niba uri inshuti y'Imana koko, bizanze bikunze mugomba kugirana ibihe by'umwihariko wowe nayo. Tujye mu isi inshuti magara. Inshuti magara hari igihe uko bimeze kose mwibeta abandi mukaganira utuntu n'utundi. Ibihe byawe n'Imana yawe bimeze gute ku giti cyawe muri babiri, wowe nayo muri babiri, nta wundi uri hagati. Mu yandi magambo, nta intermediary, nta hagati, wowe nayo bimeze biti. Pana guhora wirukanka mu butayu n'abahanuzi n'ibindi. Usenga ryari hamwe n'Imana yawe? Usenga ryari? Uhura nta aho ruzingiye naho ngaho. Ibanga, icyo bita ibanga. Umugore n'umugabo twasenganaga muri eneri mu itorero nasengeragamo hariya Kimisagara, niho batuye. Mugabo ni pasiteri, yaratubwiye ati ngiye n'umugore wanjye kuva twabana nta munsi n'umwe tujye dusengana. Aratubwira ati umwe sinibuka umwe muri bo, umwe muri bo ararayiki akageza na saa 7 atararyama, undi yaryamye, undi nawe abyuka saa 9. Buri wese n'ibanga rye. Nzamure volume cyangwa nyigabanye? Mwumvise? Njyewe mama tumukunde mu buzima ijoro ritabaho, ijoro ritariho sinzi niba nasenga. Ijoro habayeho amanywa gusa, simbizi. Inspiration yanjye ni ijoro. Ikintu bita ijoro, ariko ijoro ni ibyanjye. Ubu nshobora kuva ahangaha saa 3 z'ijoro nkaryama saa 7 mvuye hano, konegisi igakomeza. Namara gutandukana namwe nkumva bikomeje kuza saa 7 z'ijoro. Umva, ntabwo narenganya we mwana wanjye w'umukobwa ngo ngwino turarana ijoro. Ijoro wenda sibye, wenda we namanwa. Ijoro niryo ryanjye. Bashizweyo nta n'inyoni ivuga, nta n'inyoni ivuga aho hantu ndahakunda. Iyo nta nyoni, icyo bita akantu gakopfura abantu bose baryamye bashyizweyo mu ngo zose, nibwo mba ntangiye akazi. Wowe usenga ryari? N'amasengesho y'uburyo butatu: sweat mu matsinda, 2 amateraniro nkaya, 3 umwiherero wawe nayo. Nebyo kwirirwa wirukanka hirya no hino ntabwo byakunda. Inspiration niyo ngiyo. Yesu nawe igihe kimwe asengana mu bari wa Getsemani yari kumwe n'abigishwa, arababwira ati mwe mwigiye hirya, ngiye hirya gato. None se iyo ufite umubabaro kenshi jya hirya gato. Kuko hari igihe uri buhamagara umuhanuzi ugasanga telefone ni kompoze, kandi nta muhanuzi uhora mu mavuta yo gusenga. Ndabahakaniye mpanuzi umwuka ndazizi. Uramuhamagara atetse kugira ngo bigende bite? None se niba atetse kandi ibyo bikaba byihutirwa, inkwano irashirira se? Nta muhanuzi uhora mu mavuta yo guhanura. Ibyo mbibabwire. Genda upfukame, umwenda warukingirije ahera waratabuze. Iko niko kuri. Narisa Alice, ariko ari numanza ari gukunda kwicara hano. Alice akicara. Uko niko kuri. Fukama. Uramuhamagaye wenda ari gukoropa. Nane se muri ko gukoropa kumuhanuzi nzi ko hanura, kuko impano ziratandukanye. Umuhanuzi ahanura ariko ari gusenga burya. Iyo umuhanuzi adakorongeje ngo asenge ntabwo yahanura. Impano zo kwerekwa zo ziratandukanye. Niyo iri mu muhanda urerekwa. Izi zo kwerekwa nubwo waba uri mu muhanda kwa rubangura wakwerekwa da. Nge dushobora no kuba ndi mu bukwe, umuntu yanyicira uruhande nkamenya, Imana ikambwira iti uyu reba, bese ko mfite umwuka w'ubwenge, sinjya nkora nk'abasazi.
niko impano yo kwereka imeze. Ariko nta muhanuzi ushobora guhanura adakorongije ngo asenge. Arasenga agahogora pe, yamara guhogora wenda ubuhanuzi bukaza. Umuhanuzi umuhamagaye ari gukora. Ariko mwakwiza uburyo bwo gusenga bene da, ko nta muntu Imana itakumva. Ushobora no gupfukama muri toilette Imana ikakumva. Reka mbabwire, njyewe ibihe byanjye nakuriyemo, nabikuriyemo kandi nkora akazi utagira ngo narakoraga. Nkiyiriza nakoraga ku Kicukiro muri projet hariya kuri ya centre de santé. Nkiyiriza saa 11 nkajya muri Yerika kwiga. Nkamenya ko ngomba gufata ikintu muri kantine saa 12 umunsi wose niyirije. Nkamenya ko mfata akantu muri kantine 18. Noneho nabura aho nsengera nkajya mu rwambarira abaforomo bambarira ngapfukama. Wenda abarwayi bagabanutse, hari umudogiteri twakoranaga, nabona abarwayi baragabanutse. Ubwo niyirije natambye igitambo nkajya mu rwambarira abaforomo bambarira ngapfukama, nkabwira Imana ngo Mana nahageze. Kandi umuganga dukorana ntamenya aho naringiye. Yesu nashimwe, Yesu nashimwe. Aho nahambariye imbaraga mwabantu mwe, nahambariye imbaraga we. Ariko ibyo bihe isengesho ryo muri Rwiherero ndiyiriza mva ku biro 80 nsigara na 60. Abantu bakajya bavuga batumanzura umugore wa kana karwaye, akura umugore wa kana kayabaye iki. Niko abantu bavugaga mu kajagari, umugore wa kana kayabaye iki. Kuryo byageze hano umuzungu twakoranaga nyibaza anjyana mu biro twakoranaga muri iyo projet, arambye ati wabaye ikirimine ko wahindutse byagenze biti, kandi twahembwaga amafaranga menshi pe. Ngira ikibazo ufite kugira hari ngo agikemure, wenda ahari yatekerezaga ati n'ubukene se ni, kandi twahembwaga amafaranga tubutse rwose. Ndamubwira nti nta kibazo mfite, ahubwo ubu narahindutse kubera ko nakijijwe. Mujye muhamya ariko narahindutse kubera ko nakijijwe. Arambwira ngo ibihe byawe n'Imana biteye bite mwene da? Nukwirirwa yerere. Nta muntu ufitanye ubucuti n'undi utagirana nawe ibihe by'umwihariko. Nsubiremo neza, niba ushaka kuba inshuti y'Imana amagara, yishakira akanya. Ndababwiye ngo nta joro nene nshobora kuryama ntazi ko ibyanjye n'Imana bitereye. Buri joro nibwo mbona kujya mu mashuka nkirosha kuvurori. Iyo maze kubona ko ngewe n'Imana bitereye mbega nibwo ndyama, ariko bitaraterera sinaryama. Ntabwo bishoboka, ntabwo. Nge mama tumukunde, hari igihe najyaga mfungura n'iradiyo Imana ikambwira ngo ntufungure radiyo. Hari igihe najyaga gufungura n'iradiyo Imana ikambwira ngo ndakwiyamye wifungura radiyo. Cyongeye kuvugana nawe. Nge mama tumukunde, ushaka gufata telefone najya kuri YouTube Imana ikambwira ngo buretse kujya kuri YouTube hari cyongeye kuvugana nawe, kandi numva nta kibazo mfite kidasanzwe, wenda nta materanira nta niki. Umvijwe ry'Imana rimbwira ngo ndakwiyamye funga, cyongeye kuvugana nawe. Njye mama tumukunde, ushaka kugenda mu muhanda nkunda kugenda numva indirimbo, kumvijwe ry'Imana rimbwira ngo funga radiyo, hari cyo nshaka kuvugana nawe. Ngafunga kagenda ntwaye Imana iri kuvugana nanjye. Byaba ngombwa ngaparika ku ruhande nkandika ibintu Imana imbwiye, bibaye ngombwa kugira ngo ntaza kwibagirwa. Buriya mpora nandika. Shakira Imana igihe muroko, shakira Imana akanya ikwambika imbaraga, ureke guhora uzerera wirirwa ari wirukanka mu bantu. Yego nibyo abahanuzi bariho kugira ngo bafashe abantu, ariko nawe Yesu nashimwe, Yesu nashimwe.
njye nuko mbayeho n'iyi Mana. Rimwe na rimwe tujye tubaha ubuhamya. Nshaka kujya gufungura radiyo, Imana ikambwira ngo ntufungure radiyo. Benshi bari kumbwira muri iyi minsi ngo umwana w'umukobwa ugiye kujya hanze ngo uzasigarana irungu. Reka mbabwire, nzamukumbura icyo cyo, ariko burasinkunda kugira irungu, kuko buri gihe niba hari ikintu mama tumukundiye umureba, nkunda kubaho ubuzima bwanjye nyine. Icyakora nzamukumbura ku tuntu n'utundi, ariko nta rungu. Niba hari ikintu kinezeza mu buzima kenshi ni ukwicara njyenyine. Niko umuhamagaro wanjye uteye, kwicara njyenyine. Ni umuhamagaro utari w'akajagari. Maze nuba hari igihe ava mu cyumba cyangwa wenda nk'utuntu nashaka kunyereka kuri za WhatsApp, nkambwira nti busubiyeyo we, subirayo. Iyo mvuze iryo jambo ngo usubirayo, ni amasegonda ahita yiruka kugira ngo adakatarinye aho nari ngeze nkahayoberwa. Mu buzima ubu nkunda kubaho njyenyine, kwicara njyenyine ngatuza nkumva neza, kuko Imana ntiwayumvira mu kajagari. Yesu nashimwe. Shakira Imana nuko mbayeho, kandi utavuye ngo n'ubu ngubu. Imyaka myinshi niko mbaye, depuis des années. nta bubyutse bushobora kuba ku muntu udasenga. Niko Imana yambwiye ngo mbabwire. Irambwira ngo bambwire ngo ko babona akanya ko mu isi, kuki njye wamburira umwanya. Ubambarize ngo ko babona akanya cy'ibyo mu isi, bagataha amakwe, bakajya muri za brada shower, bakajya muri za anniversaire, bakajya mu masoko, bagashopinga, kuki njye bamburira umwanya. Urayisubiza. Nje ushobora gutekereza kujya mu mujyi, icyumweru kigashira ntagiye, Imana ikambuza. Icyumweru kigashira ntagiye mu mujyi, mfite imodoka yanjye na essence yanjye, mfite urugendo nagombaga kujyamo i Rubavu. Amezi 2 arashize, nabuze uko ngenda. Sindwaye, imodoka ni yanjye, kuyuzuza essence na masegonda. Amezi 2 arashize, nabuze uko ngenda. Timugahore ijambo ngiye kuvuga mutagira ngo ndabatutse. Timugahore muyagara. Kuyagara ni bibi. Yesu nashi. Aya mavuta ngo imbaraga bigira aho biva. Ntabwo ari kuzimu, bigira aho biva. Ngo amavuta, ngo imbaraga, ngo umuhamagaro n'ibindi bigira aho biva, ntabwo ari kuzimu, bifite aho byavuye. Udasenze wamera nk'abandi. Udasenze wamera nkande? Na udasenze wamera nk'abandi bose. Biva mu gusenga. Yesu nashimwe. Umuhanuzi adasenze yamera nk'abandi. Umuririmbyi adasenze yamera nk'abandi. Bishop adasenze yamera nk'abandi. Umunyembaraga adasenze yamera nk'abandi. Yesu nashimwe. Imana irambwira ngo bambwira ngo nta bubyutse bushobora kugira ku muntu utagira ibihe by'amasengesho. Buriya benshi bakumbwira bati irungu, umwana w'umukobwa aragiye irungu. Ntabwo njya ngira irungu njyewe, ahubwo iyo mu nzu abantu bose badahari, akenshi nibwo bimerera neza. Iyo abantu benshi n'abari abana bo wacu, hari ndabakunda cyane. Uyu mwana w'umukobwa bakunda kuza mu rugo, hari igihe ambwira ati ndagira ngo njye kubazana, nkambwira nti uretse bo bihoreye ibihe ndimo, ntabwo byakunda bari hano. Nzakubwira igihe uzabanzanira, ntabwo ndumva bita makinga neza, ntabwo byavamo. Gusa icyo nzakora no kumukumbura utuntu n'utundi, ariko sinjya ngira irungu. Mu buzima nkunda kwifungirana njyenyine. Kwifungirana
iyo ndi njyenyine hari igihe mbwira umukozi ngo sinumve nikanyigwa hasi, ibyombo bireke, akazi gahagarike, jya mu nzu yawe, sinshaka. Sinumve n'isafuriya ikomye, jya mu nzu yawe ukinge, ujye mu nzu yawe yo hanze. Sinumve ngo ukoze ku rugi, sinumve ngo urakomanze, hagarika akazi kugeza igihe ndi bukubwirire. Niba hari ibyo ukeneye, ubwo nibwo ndi buvugane nawe, kugeza igihe ndi buvuganire nawe. Ibikenewe bubyihoreye. Yesu nashimwe. Irangeye ngo uburyo butatu bwo gusenga kandi bwose bufite akamaro. Amaserire abantu bayakuriramo bakaba abandi bantu. Ubwo twese ubona aha twatangiriye mu tugurupe duto, turakura kugeza ubu. Amateraniro nababwiye inyungu z'amateraniro rusange, abantu bariga, abantu bahakura ihumure batavana ahandi. Amasengesho yo mu mwiherero ni ibanga rikomeye n'Imana yawe. Niho ikubonera, niho ikubwirira utuntu n'utundi, ukomeze n'uyu mwambaro mumbona n'uko nteye. Nta muntu wabinyigishije, nta nubwo nabivanye mu materaniro asanzwe. Ni njye nayo turi babiri. Ikangenderera nijoro, ikambwira ngo akangakura agakuramo, ikangenderera mu rindi joro, ikambwira ngo akanakura agakuramo, ikangenderera mu rindi joro, ikambwira ngo akakaho mu ijosi nakura akavanamo karambangamiye, ikangenderera mu rindi joro, ikambwira ngo izi nweri nazo urazikuraho. Nagiye kudefiriza inshuro 5, yarambujije ibi byo ku mutwe n'iki. Ndavuga nti wapi, nadefirizaga amakerire Nyabugogo. Bigeze aho umuntu wa Nyabugogo wandefirizaga amakerire arambwira ati mvuga ngubwire mada ntuzongere kugaruka, imisatsi yawe irananiye. Naranze kumvira Imana, numva bitakunda, bitacamo. Nasengeraga mu itorero rya Yeneri, kabwira Imana ngo ntabwo ndi muri ADPR, unshaka hiki. Umva sindi muri ADPR, unshakaho iki? Aho nsengera kuba byose babifite, nge uranshaka hiki? Inshuro 5 Nyabugogo amakerire. Bigeze uwo mugore arambwira ati mba nkubwire mada ntuzongere kugaruka hano, imisatsi yawe irananiye. Njyamye nijoro mbona umuntu afashe sizo, mbona imisatsi yose ari kuyikata, arambwira ngo ngiye kuyikata yose nyimareho kandi nuko mbishaka. Mfuraho ni byinshi. Yesu nashimwe. Amen. Isengesho ryawe n'Imana yawe bimeze gute? Harahi gushaka, niba ari mu nguni yiwawe, niba ari imbere y'igitanda, niba ari haraguru y'igitanda, niba ari hepfo y'igitanda, niba udafite n'icyumba cy'amasengesho, jya mu nguni. Yesu nashimwe. Ntaho utasengera Imana ngo ikumve. Amasengesho uburyo butatu rero, bene data, niba ushaka presence y'Imana ku buzima bwawe. Amaserire, amasengesho, amateraniro, amen. Ubundi isengesho ryo ku giti cye aho hantu. Niba udafite n'icyumba cy'amasengesho, jya mu nguni, pfukama imbere y'igitanda, pfukama haraguru y'igitanda, upfukame munsi y'igitanda, ahantu hose uzapfukamiza hagusanga. Amen. Gusuza vuye ngo ngiki cyicaro cyawe Mana, ngaha igicaniro cyawe ntikizime muri uru rugo. Amen. Haleluya. Ibyo bintu birumvikanye? Ibyo bintu birumvikanye? Birumvikanye. Ariko Imana irambwira ngo bambwire ngo nta bubyutse bwakuzaho utagira ibihe by'amasengesho. Imana iduhana umugisha. Amen.